ikurikirana ry'icyaha cy'ubushoreke n'icyo guturuka yagindi kangahe 140 yindi Nyangezi yavugiye mu rukiko abwira umucamanza gukurikirana icyaha cy'ubushoreke n'icyo guturugo nibishobora kubaho hatareze uwahemukiwe mu bashyingiranywe. Ubushoreke no guturugo byantazinda kugira ngo byakirwe mu rukiko ni ngombwa ko umugore we w'isezerano bashyingiranywe arega. Yego. Ni ukuvuga ngo ikirego hariya cyatanzwe n'umugore wa Ntazinda Erasme. Uwahemukiwe ashobora gusaba guhagarika ikurikirana ry'urubanza aho rwaba rugeze hose iyo yisubiyeho akareka ikirego cye. Icyakora iyo dosiye yarangije kuregerwa urukiko cyangwa gufatwaho icyemezo, kwisubiraho ntibihita bihagarika isuzuma ry'urubanza cyangwa irangiza ryarwo. Umucamanza arabisuzuma akaba yabyemera cyangwa akabyanga, akanasobanura impamvu. Umugore Ntazinda rero ntabwo yasabye gatanya, yaregeye icyaha cy'ubushoreke ko yaciwe inyuma. Gihanwa gite rero? Umuntu wese washyingiwe ukorana imibonano mpuzabitsina n'uwo batashyingiranywe abakoze icyaha. Iyo guta cyangwa gutererana umuntu byamuviriyemo urupfu, igihano kiba igifungo cya burundu. Madame Erasme namutumyeho uciye inkoni zamba. Bahinzi borozi namwe bashoramari muri izo nzego ntibikiri ngombwa kugurisha umusaruro wanyu cyangwa iri muri stoke muvuye aho muri. Ukimenya urubuga AfriSellers ubutandukanye n'ingendo wakoraga no kwibaza umusaruro wawe uzagurishirizwa kugeza naho gupfiriyeho. AfriSellers ni urubuga ruhuza bifuza kugura no kugurisha umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi aho baherereye hose ku isi. Uramutse ufite depo y'ibigori cyangwa ibindi binyampeke ntuzirirwe ushaka isoko kuko bikigera kuri AfriSellers biba byaguzwe. Wifuza kandi kugura umusaruro w'ibikomoka ku buhinzi n'ubworozi aho uri hose ku isi ntuzava huri uzasure AfriSellers. Abifuza ko tubashyirira uwo musaruro ku isoko cyangwa bifuza kuwugura nimusure urubuga rwacu wa eshatu @AfriSellers.com. Hari ibyo wifuza kurangura cyangwa kugurisha mu bihugu bigize Afrika y'Iburasirazuba nk'umuceri wa Tanzania, kawunga y'Ubugande, ikawa yo mu Rwanda n'ibindi, nawe tugane. Namwe mufite ibindi bicuruzwa mwifuza gushyira kuri uru rubuga cyangwa ushaka guhimbira akazi ku rubuga rwacu, muhawe ikaze. Ku bindi bisobanuro mwaduhamagara cyangwa mukatwandikira kuri nimero mubona kuri screen. AfriSellers. Bakunzi ba KOP, twongere tubasuhuze tubifuriza ishya n'ihirwe. Kwizigama kwiza no kwizigama muri Elenite Iterambere Fund, kanda akanyenyeri 589 ukurikize amabwiriza rya faranga bya biceri ugenda ubika nibura mu kwezi ugire nk'ibihumbi 2 ubishyireho barunguka 11% kandi iyo yakeneye amafaranga ukeneyeho kuyarutira ntago bikugora. Ni iminsi ne gusa, iminsi ne y'akazi ububonye amafaranga yawe. Mbanze ubutumwa bw'umujyi wa Kigali nkuko tubukesha Emma Claudine Ntirenganya, umuvugizi w'umujyi wa Kigali. Muri iki gihe hari kugwa imvura nyinshi, hari ibintu 10 usabwa gukora mu gihe muri ibihe by'imvura nyinshi. Icyambere gukomeza gusibura imiyoboro y'amazi, kugumana abana ku ishuri kugeza imvura ihitutse. Ni ukuvuga ngo igihe imvura iri kugwa ba teacher ba maîtresse ba monsieur ntimukohereza abana mu rugo, ubwo binavuze ko n'igihe iri kugwa batarajya ku ishuri ababyeyi mu bagumane. Cya gatatu no gushyiraho abantu bakuru bashinzwe kwambutsa abana ku biraro. Cya kane gushyiraho ibimenyetso n'uburinzi ku biraro bishaje. Kwirinda kwambuka nubwo ari ubw'umujyi wa Kigali barareba igihugu cyose by the way, kwirinda kwambuka imigezi na za ruhurura n'abandi n'ahandi hose hari umuvu w'amazi menshi. Ndibutsa ko nyakwigendera Bushahiro Emmanuel bamushyinguye kuri uyu wa gatatu ku gicamunsi cyo kuri uyu wa gatatu i Rusororo. Yaguye muri ruhurura ariko ntabwo yatwawe n'amazi. Nare basobanuriye ko yari yagiye gusura chantier umujyi wa Kigali warimo umwubakira, baramukodesheje ko ari kuri ruhurura, hanyuma batangira kumwubakira. Batangiye kumwubakira yaza kureba uko imirimo iri gukorwa, hanyuma agerageza kugira ibyo ahatoragura yagomba gukenera bijyanye nk'ibicanwa. Hanyuma mu kubihambira umugozi uracika uramushibura agwa muri ruhurura. Mbivugiye ino ruhurura ariko ntabwo ari uko ari amazi. Ruhurura rero ni ukuyitondera haba kumvura hataba kumvura. Kwirinda kugama munsi y'ibiti no munsi y'ibiraro rwose. Ndibutsa ko nimugoroba no muri kino gitondo ubwo navaga Kicukiro
nasanze abamotari bugamye hariya ku kiraro cyo kwa Rasta kandi umujyi wa Kigali urabibuza. Kwirinda gukoresha telefone, gucana televiziyo na radio mu gihe cy'imvura, ibintu ni ukubicomora kuko hari uburyo inkuba zikubita bikaba byakwangirika cyangwa bikangiza bigateza ikibazo inzu yose. Gukomeza kwimuka ahashyira ubuzima mu kaga, gukomeza kwirinda kubaka nta ruhushya. Ibi ngibi nabonye abantu benshi babitanzemo commentaire kuko nanjye nabitanzeho commentaire, ariko baravuga bati iyo wubatse nta ruhushya bituma ushobora kubaka ahagushyira mu manegeka. Nacyumvise. Hanyuma icya 10 ni ugukomeza gukurikiza n'andi mabwiriza yari asanzwe yose duhabwa n'inzego. Hanyuma ugize ikibazo ahamagare inimero itishyurwa 32 60. Easy buy, easy clean, easy nayo yahoze ari umukiriya wacu. Hanyuma yakoraga mu by'imyenda none asigaye akora iby'isuku. Technical clean, easy technical clean, aba nabo babafasha gukora amasuku, koza amakaro, koza inkuta, koza intebe zo mu nzu, koza amatapi, ibintu byose bijyanye n'isuku. Mwabahamagara kuri 0782 53 13 Tugarutse rero nanone ku kiganiro ejo abantu benshi bifuzaga ko twakora ariko tugihutiyeho. Abantu benshi barabisabye ariko sinabyemera kubera ko twari tumaze kubivugaho byinshi ibishoboka n'ibidashoboka. Ejo twiriwe mu rubanza rwa Moses na Ntazinda Erasme wari meya wa Nyanza. Twiriweyo niko nabivuga guhera saa 4, hari abahageze saa 1, abandi tuhagera saa 4 n'igice, ariko umunsi wose twarahiriwe dutegereje ko urubanza rwa Ntazinda rutangira. Benshi urwa Moses twararukurikiranye rurarangira. Hanyuma Ntazinda tutari twigeze duciryera tumubona isa 7:15 yambaye agapfukamunwa, ipantaro y'umukara congo nk'ibisanzwe, n'agasatsi k'urumegemege, hanyuma n'ikote ureba mu jisho ukabona ari nka Bruxelles. Aba asohotse mu modoka, amanuka yiruka escalier ziri ku rukiko rw'ibanze rwa Kicukiro zigera mu 8 cyangwa 10, azibanuka anyaruka. Imbere hari abapolisi babiri, inyuma hari undi, hanyuma arakata ajya muri sale. Hari abantu batanze commentaire ngo kwihuta kwe ngo wenda ngo yagira ngo yakerewe urubanza. Twari duhari, urubanza rwagomba kuba saa 8, rwaranakerewe. Yicaye muri sale n'abantu barinjira bigera saa 9 yicaye muri sale, yunganiwe na Maître Nyangezi Bonane nawe wabaye umumeya wa Gicumbi, nubwo yabayeho mbere Ntazinda ataraba meya, ariko bafite n'ahandi bahuriye muri ya mirimo yindi abantu benshi bagiye banyuramo yo mu biturika, naho bashobora kuba baziranyeyo. Kurumva bose niba Nyangezi waje kuza nawe wari wicaye muri sale ku ntebe y'imbere, ariko mu rubanza akaba yaravugaga gakeya cyane. Uko byagenze nubwo ibara umupfu nanjye simba arimo. Sale ni sale yabereyemo urubanza, ni sale y'inyuma ukasi iruhande rw'ikigega, akaryango ka mbere iburyo harimo akantu kameze nk'agakasho abafungwa baba baruhukiyemo mbere yo kujya muri sale y'urukiko. Yari sale iringaniye, irimo intebe 17, buri imwe ishobora kwicaraho abantu batari munsi ya hagati y'8 na 5. Icyari gihari ejo buri ntebe yariho nibura 5. Hanyuma harimo abantu bagera muri 50 biganjemo abanyamakuru barimo ababagabo benshi b'abagabo n'abagore babiri. Kimwe cya gatatu cya sale abari muri sale bari abanyamakuru. Habanje kwinjira rero ubundi umuryango umucamanza yinjiriramo wagaragaragamo umupolisi akingura, ariko Ntazinda
n'umwunganizi we bo bari bicaye ku ntebe ya mbere ibumoso bicaye bonyine. Umupolisi akaza akagira agatanga agatangazo gatoya, wari muri uwo muryango hari aho yabanje avuga ati turashaka uwitwa Tamari niba ari aha. Abari muri sale bavuga ati ari mu nzira arimo araza, baramuvuga ati naza mumubwira aze muri sale ya kabiri. Nyuma yaho haza undi mupolisi nawe waturukaga inyuma, amazina bariho tushatse twanayavuga bari mu kazi, we waturukaga mu muryango twinjiriyemo nawe akaza avuga ati se abantu bari hano mwese mutegereje urubanza rw'umuntu umwe cyangwa harimo abategereje ibindi mukaba mwayobye? Bamwe bakaza hari abarategereje urubanza rwarimo umunyamahanga kuko hari n'abanyamahanga binjiye basanga siho bagomba kuba bari, hari n'abandi bari barimo baje kumva isomwa ry'urubanza nabo barabaoriyanta baragenda, hasigaramo abategereje urubanza rwa Ntazinda Erasme. Hanyuma saa 8:24 hinjiye inteko iburanisha igizwe n'abacamanza babiri b'abadamu. Abadamu ndacaho akarongo, n'umushinjacyaha yari umudamu nabyo ndacaho akarongo, ariko umwunganizi akaba umugabo. Ndacaho akarongo ndaza kubigarukaho nyuma. Bigeze saa 8:28 ya nteko iburanisha basohokeye rimwe, harimo n'abadamu babiri, umwe ndabyita ngiki umwe w'imibiri yombi n'undi w'inzobe. Hanyuma baraza bareba muri mashine, hashize nk'iminota 5 barongera barasohoka basubira muri cya cyumba baturutsemo, baragenda na mashine zabo. Hanyuma avoka wa Ntazinda we yakomezaga yinjira asohoka ku buryo ngenzi sine namubonye kubera ko bari bicaye imbere ndi ku ntebe ya nyuma, ariko naje kumubona saa 8:37 yongeye kwinjira, noneho mbona ko ahari, ariko nawe yari yambaye agapfukamunwa. Franchement parasi nigeze menya ko ari Nyangezi Bonane, nubwo twari dusanzwe tuziranye, ariko mu rukiko sinigeze menya ko ari we, namuherukaga kera. Hanyuma wa mupolisi uri muri wa muryango yongeye gukingura, ntabwo yacyunguraga ngo yinjire muri sale y'urukiko, yarakinguraga akavugira inyuma. Arongera abaza uwitwa Rusanganwa Damas, ati uwitwa Rusanganwa Damas arahari? Nawe baramubura. Hanyuma umushinjacyaha w'umudamu wari wicaye aho hamaze umwanya w'imisatsi mikeya. Hanyuma noneho nyuma saa 8:45 hafi saa 9 nibwo ya nteko yongeye kugaruka, batanga itangazo ko nta munyamakuru wigenga wa leta cyangwa se wa mainstream cyangwa wa YouTuber wemere gufata amajwi, wemere gufotora, kwicyemewe ari ukwandika gusa. Kwandika gusa no kwandika muri telefone byari byemewe. Ndabyibuka neza ko bamwe muri bagenzi banjye ibyo nandikaga byose, kuko izi data zose nazifataga ndi mu rukiko, umupolisi w'inyenyera mpagaze inyuma nanjye nkigira nk'utamubonye, kuko nari namenye ko kwandika byemewe. Ntabwo nafotoraga, ntabwo nakodingaga icyo yacugaga. Hanyuma abanyamakuru bamwe bakajya bancaho bakandya urwara cyangwa bakankandagira ino, bavuga bati ibyo uri gukora byose bari kubireba. Nanjye ndavuga nti nanjye ndakora ibyemewe. Ibyo niko byagenze. N'uwo mupolisi wari umpagaze inyuma nawe ndamwibuka, ubwo si n'ubwa mbere twari duhuye, kuko hari ahantu n'ubwa kabiri mpamubonye. Nuko hanyuma rero nk'uko ejo nabibabwiye, muri uru rubanza twadushya akambere nako kuko twatinze kumubona, igisubizo cyaje kuboneka ko atararimo. Benshi batubwiraga ko yaba yagezemo saa 12 cyangwa saa 1, ariko icyagaragaye yaje nyuma, ako kavuye iruhande. Icya kabiri nuko twavugaga nukuba yarayoboye akarere ka Nyanza, ariko akaza kuburanira Kicukiro. Nacyo narakivuze, abantu bankosoye barambwira bati ushobora kuburanira aho wakoreye icyaha, ushobora kuburanira aho wafatiwe, ushobora kuburanira aho utuye, ati byose birashoboka. Ariko icyatumaga mbitekereza gutyo, muraza kubona igisubizo nyacyo. Njye navugaga ngo
niba ari kuburanira mu karere ka Kicukiro ni ibijyanye n'urugo, ni ibijyanye n'aho atuye, si ibijyanye n'aho yayoboye. Muraza gusanga rero byose izo metero zigana hariho. Icya gatatu, kuba twarageze ejo no mu rukiko no kuri ino saha ntawe uramenya officiellement icyo Ntazinda ashinjwa. Ndabivuga nubwo twakimenye tugiye kukibabwira, hari n'abamaze kugitangaza, ariko ntabwo mu rukiko bigeze bakivuga. Icyavuzwe n'iki mu ijwi ritoya rya Maître Nyangezi Bonane, ariko Ntazinda we yavugaga iriranguruye rwose. Bamuhaye ijambo yavuze nk'uko yabwiraga abaturage ba Nyanza n'undi wese. Ahubwo icyabaye, haje gutangwa inzitizi. Maître Nyangezi yavuze mu ijwi ritoya, ariko tuza kumvamo amagambo amwe indemyagihugu, twumvamo ingingo y'140 n'ingingo y'144. Aho rero niho abantu, nanjye ndimo, nubwo nge ntarabitangaza ariko ubu ngiye kubitangaza, niho twahise tubonera ko mu byaburana, mu byakurikiranyweho harimo ibijyanye n'urugo, kuko izo ngingo twazibateguriye. Ni ibijyanye n'urugo, nta governance irimo, nta ruswa mu gutanga amasoko, ntayo mu gutanga akazi. Ni ibijyanye n'urugo, ubushoreke, guta urugo, kutita ku ushinzwe. Ibyo umwunganizi Maître Nyangezi Bonane atanga iyo nzitizi yashakaga ko urubanza rwanabera mu muhezo. Avuga n'izo ngingo, nanjye ubwanjye nazisomye nsanga ko ari byo, nibyo tugiye guteraho imetero. Urukiko rwahise rufata umwanzuro ruvuga ngo rumaze kubazana n'uregwa Ntazinda, nawe arabyemera, hanyuma rufata umwanzuro ko ruzasoma icyemezo cyarwo kuri izo nzitizi itariki 9 kuwa 5 saa 8. Ingingo mu gitabo cy'amategeko hana ubasigaye bakita niba ari igitabo cy'ibyaha n'ibihano, twita muri rusange code penal. Ingingo y'140 yatanzwe nk'imbogamizi, nk'inzitizi, iri mu cyiciro cy'ibyaha 5. Mu mutwe wa 5, ibyaha bishingiye ku gitsina n'ibyaha binyuranyije n'imyifatire myiza. Uwo ni umutwe wa 5 w'igitabo cy'amategeko ahana mu Rwanda. Icyiciro cya mbere kivuga ku byaha bishingiye ku gitsina, birimo gusambanya umwana, gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato. Ubwo ingingo ya 134 ivuga gukoresha undi imibonano mpuzabitsina ku gahato. 135 ikavuga urukozasoni. Icyiciro cya kabiri ikavuga ibyaha binyuranyije n'imyifatire myiza. Ingingo y'136 ikavuga ubusambanyi uko buhanwa nuko bukurikiranwa. Ndaza gukomeza ntimugira amashyushyu, ariko iyo tuvuze ibi mwese muhita mwibuka skandale yo kwibuka ku nshuro ya 30 jenoside yakorewe Abatutsi, aho ku rwibutso rwa Nyanza Erasme Ntazinda wari meya yagaragaye aserukana umugore, ndabwita ngo iki, simvuga ngo utari uwe, simvuga ngo wundi, ndavuga umugore utamenyerewe, utazwi mu mategeko da. Kabyite gutyo. 137 guhohotera bishingiye ku gitsina uwo bashingiranywe. Izi ngingo ntabwo nzivuga muri detaye, ariko byose biza guhurira hamwe. Buri ngingo ifite uko ivugwa n'uburyo ihanwa, ariko mu rubanza biza ari uruhurirane. Wa ubushoreke, iyo wisobanura ku bushoreke rimwe na rimwe uvuga n'impamvu zaguteye ubushoreke. Ihohoterwa waba warakorewe n'uwo mwashakanye, cyangwa se nawe akavuga iryo waba umukorera. Ibi byose 138 ikavuga ubushoreke. 139 ikavuga guta urugo.
140 ikavuga ikurikiranwa ry'icyaha cy'ubushoreke n'icyo guta urugo. Urumva ko 140 irazanamo uburyo icyaha gikurikiranwa, icyaha kivugwa mu ngingo y'138, mu ngingo y'139, buriya n'137 ntiyaburamo, buri 136 ntiyaburamo, byose bikaza mu 140. 141 ivuga gukora amasezerano yo gushyingirwa andi ataraseswa cyangwa kwakira bene ayo masezerano. Iyi nayo iravuga ngo ni amasezerano akorerwa imbere y'umwanditsi w'irangamimerere, executive w'umurenge cyangwa meya w'akarere. Ayo niyo yemewe kugeza ubu, ariko buriya ari yajya gusinywa hari ibyabanje, hari ay'abantu bigiranira ku giti cyabo. Urumva rero iyo wemeye gusohokana umugore mu ruhame, hari ayo muba mufitanye nubwo batarandikwa. Ariko kuyagirana mu nyandiko ukagira amasezerano ya kabiri nk'uko Maurice Munyentwari yabyutsa bitubwira mu kiganiro Frontline, kugirana hari n'abitinyuka bagakora ya kabiri. Ayo ya kabiri yo ubwayo niyo avugwa aha, ariko haba harimo n'inyandiko, ni nk'inyandiko mpimbano, kuko aya kabiri ntaba yemerewe kubera ko itegeko ryo mu Rwanda rivuga ko umugabo yemerewe gushyingiranwa n'umugore umwe, umugore yemerewe gushyingiranwa n'umugabo umwe. Iyo habaye aya kabiri nanone ubwo haba habayemo yes. Ingingo y'142 gukora igikorwa gishingiye ku gitsina, oya ntabwo itureba cyane. Ingingo ya 143 gukora ibiterasoni mu ruhame. Hanyuma umutwe wa 6 ukavuga ibyaha bikorerwa abantu badashoboye kwirwanaho, abana, abasaza, abafite ubumuga bwo mu mutwe n'abandi banyantege nke dushinzwe. Niyo 144. Izi nizo ngingo zavugiwe mu rukiko ejo, nubwo mbunerekanye ko n'izindi bifitanye isano. Noneho rero kamahere kuri za ngingo nagiye mvuga 133 ntabwo tureba. 134 gukoresha undi mibonano mpuzabitsina ku gahato. Ku gahato undi yaba uwo mwashakanye cyangwa undi, bivugwa n'ingingo y'134 nk'uko twabivuze. Ibihano byayo birahari. 135 urukozasoni. 136 ubusambanyi uko buhanwa n'uko bikurikiranwa. Ndabamenyesha ko uko tuvugana, uko tuganira ubu, imyaka dufite twese ari mwebwe mukuri iki kiganiro nanjye ugitanga, ndizera ko nta muntu urabona abandi bantu basambana. Nubwo kiburamo, nta muntu urabona ibyo bintu biba abyibonaho. Nubwo bibaho, ariko ntawe urabibona. No kubibona anabibonye nabwo byaba bigana mu cyaha, kuko ni ibintu bikorerwa ahantu hihishe. Nongere nisegure Jorotire ma parole, hari ijambo nkunda kuvuga ngo nta abagabo benshi barya muri restaurant, ngo iyo mvugo abadamu ntabwo bayishimira. Jorotire ma parole, Jorotire ma parole, wenda nzajya nkoresha kwavuka ishyamba ko numva nibura ko koroshye, ariko Jorotire ma parole mwihangane. Hanyuma rero impamvu mvuze manze kwisegura ko nta muntu urabona abantu basambana, nuko niyo biburanwa ikibaho n'ibimenyetso. N'ibimenyetso iyo basambanye bati protege, hashobora kuvamo inda, noneho bagapima ADN. Icyo nicyo kimenyetso cya mbere cy'uko abantu basambanye. Iyo basambanye bati protege, bagaterana inda, ADN umwana uvutse bagasanga bamuhuriyeho, niwe kimenyetso cyonyine simusiga. Ariko niba basambanye bambaye agakingirizo, niba basambanye umugore atari mu burumbuke, niba basambanye donc nibaterana inda, kimenyetso wazagikura hehe? Igisigaye niki nuko uzavuga ngo binjiye mu cyumba
bombi ngo binjiye mu cyumba barakinga ibyo gusa ntuzi ibyakurikiyeho ngo tubagwaho nuko hanyuma gihanwa gite rero umuntu wese washyingiwe umuntu wese washyingiwe ukorana imibonano mpuzabitsina n'uwo batashyingiranywe abakoze icyaha. umuntu wese washyingiwe ukorana imibonano mpuzabitsina n'uwo batashyingiranywe abakoze icyaha. Iyi ni ingingo ya kangahe? 136 turimo turiga. Iyo bihamijwe n'urukiko ntabwo njya muri detail kuko siyo itwenteresa cyane, ariko umuntu wese washyingiwe ukorana imibonano mpuzabitsina n'uwo batashyingiranywe abakoze icyaha. Ubwo abamaze gukora ibyaha mwiyumve mwese. Good. Ingingo y'140 rero ariyo iri en question twavuzeho. Ubwo 136 kanongere debe 136 137 ivuga guhohotera bishingiye ku gitsina uwo bashyingiranywe. 138 ubushoreke. 139 guturugu. Izi zose nazo nta detaye zazo tuza kujyamo, turibanda ku 130 140 kuko ari yavugiwe mu rukiko, ariko harimo iravuga ubushoreke, iravuga guturugo, iravuga kandebe 136 137 ntabwo nayempirimye, ariko iyo guturugo ivuga ko ihohoterwa rishingiye 137 ivuga ihohoterwa rishingiye guhohotera bishingiye ku gitsina uwo mwashyingiranywe. Bivuze ngo harimo gufata ku ngufu, kumukoresha imibonano atabishaka, kumukoresha imibonano mu buryo butemeranyijweho. Hanyuma hakaza ubushoreke. Ubushoreke nabwo bakavuga ko ari icyaha. Hanyuma guturugo ngira ngo itegeko rya 2024 mu kwezi kwa 7 ryavuguruwe. Ubundi twakoreshaga irya 2016 aho bavugaga ko guturugo ari umwaka wose. Ubu hakaba harajemo ingingo ivuga ko guturugo amezi 2 iminsi 60 yikurikiranyije uwataye urugo. Bavugamo ko iyo urutaye, iyo urwikuyemo, guturugo no kurwikuramo, iyo ari kurwikuramo umenyesha inzego zikagusinyira. So rero iyo ugiye bya bindi abagabo bagira gutya akava Kimihurura akajya gukodesha geto ku Gisozi atabwiye mukuru umudugudu wa Kimihurura cyangwa babwira wa Gisozi abataye urugo. Ariko iyo ugiye kugenda mbere yo guhambira akavarisi kawe ukabwira ugamagara mudugudu uti murebe Rwanda rw'umwami ndagiye, hari bitagenda muri runo rugo ndagiye. Icyo gihe ntabwo byitwa guturugo, nukurwikuramo. Nta wabikurega rero. Iyo babikureze uzana raporo ya mudugudu na mutwara se. Ubwo nyine n'abandi bari muri izo situation babe bashaka ibyo byangombwa. Good. 140. Okay. Hanyuma ikurikiranwa noneho. Ubushoreke twabonye ko ari icyaha. Hanyuma rero icyaha cy'ubushoreke gikurikiranwa gite? Iki gitabo nababwiye ko icyo twita code penal y'ubu irimo ibyaha n'uburyo bihanwa. Ubundi habaga hariho code penal ibyaha gusa, none akazaza ibihano nabyo bikazaza mu kindi. Ingingo y'140 rero ariyo batanze nk'inzitizi mu rukiko ku mpamvu ndemyagihugu. Iragira iti ikurikirana ry'icyaha cy'ubushoreke n'icyo guturugo. Yagindi kangahe? 140. Yindi Nyangezi yavugiye mu rukiko abwira umucamanza niyi ngiyi. Iyi rero niyo yatumye abantu titre zose zivuga ngo Meya Ntazinda Erasme akurikiranyweho ubushoreke no guturugo. Kuko iyi ngingo 140 niyo umwunganizi we yavuze. Nta detaye batanze, bose n'abanyamategeko, umucamanza niwe, umwavoka niwe, umushinjacyaha niwe, twese twari aho turi indorerezi z'abanyamakuru n'abandi bantu. Ariko ingingo yaravuzwe, twese dushakisha. Nshimira abanyamategeko benshi nabaje nagiye ngisha n'inama. Nshimira Maître Zitori twahahuriye
nkahita mubwira nshimira Alain Jean Baptiste Nisingizwe, nshimira Maître Fidèle Mugabo, nshimira benshi kugeza kuri no samaze kuvugana n'abanyamategeko batari munsi y'10, nshimira na Maître Aroni Katabogama. Ni benshi bambwira iyi ngingo barayishakira, hanyuma twumva ibyayo. Niyo yatanzwe rero, niyo yatumye abantu bose bahita bavuga bati n'ubushoreke no guturugo. Nanjye niko mbibona kuko niyo yatanzwe. Igira ite rero, ivuga ngo iki? Gukurikirana icyaha cy'ubushoreke n'icyo guturugo ntibishobora kubaho hatareze uwahemukiwe mu bashyingiranywe. Hanyuma rero ubushoreke no guturugo bya ntazinda kugira ngo byakirwe mu rukiko, ni ngombwa ko umugore we w'isezerano bashyingiranywe arega. Ni ukuvuga ngo ikirego hariya cyatanzwe n'umugore wa Ntazinda Erasme, bigahita bivanaho rwa rujijo twavugaga ngo kuki yaje kuburanira Kicukiro. Umugore niho atuye, umugore niho aba, ni rwo rugo rwa Ntazinda, nta rugo agira muri Nyanza. Cyabereye Kicukiro. Budu. Uwahemukiwe ni umugore wa Ntazinda. Uwahemukiwe ashobora gusaba guhagarika ikurikirana ry'urubanza aho rwaba rugeze hose, iyo yisubiyeho akareka ikirego cye. Ngira ngo turaza kubivuga nk'abagana ku myanzuro. Uyu munsi umugore wa Ntazinda abyibwirije, abisabwe n'umuryango, abisabwe n'inshuti, akumvira, abisabwe n'umugabo, abisabwe n'inshuti z'umuryango we, ashobora kugenda akavanamo ikirego kigahagarara, Ntazinda akarekurwa bikarangira. Ariko ubwo nawe hari ibyo yakwegizije bakumvikana. Byaba ari na byiza kuko ibyo aribyo byose Ntazinda ni umuntu mugari. Ntabwo mpamya ko wenda imibanire ye n'umugore ariyo yamugeza hariya gusa, harimo byinshi. Kuyobora akarere imyaka 9 n'ibindi. Ariko nanone urwego ariho ni umugabo nkatwe, byazize ni urw'abagabo. Ntabwo ari byazize, ni nkabyo, ni urw'abagabo. Nibaza ko kuva aho yafatwa itariki 10 na zingahe amazemo nk'ibyumweru 3. Nuko kuva mu modoka yiruka ahunga abantu, kandi ubundi mu nama ahubwo mwarahageraga akaza basanga. Ndamwibuka interview duheruka ku gihe cy'urubanza rwa Biguma ku biro by'inzikorera bikira, inzikoreramo inzu ya RSSB iri Nyanza muri jaride yayo. Twaragiye dutera kamera azizanaho none izejo yazikwebye. Biri ubwabyo ku muntu nkuriya bifite icyo bisobanuye. Madame Erasme uciye inkoni zamba, igihano cyo yarakibonye. Igihano si ugufungwa, igihano si uguhera mu ipingu, igihano si iroza. Birahagije. Nacibone zamba. Uwakwereka uko umugabo wawe yakwepaga yiruka, nawe wamugirira impuhwe. Hanyuma ntibivanaho ko ibindi yabikurikiranwaho. Ntibivuze ngo nawe nuguhita nukuvuga ngo umugabo wanjye ndakubabariye. Oya, hari ibindi mwavugana ariko bitagombereye. Ku itariki 9 tuzumva icyemezo kuri iriya nzitizi, kandi tutacyari mu ifunga n'ifungurwa. Ejo bundi tutagiye tujye mu mizi bamukatire. Reka nze ndebe uko birangira igihano niyo kwaba ukwezi. Nuko nguko amaze ntibyari bikwiye. So please wihangane, wirengagize byinshi ABCD. Ariko acengone zamba. Yes, namaze nanamutumyeho ibyanjye mvugiraho. Namutumyeho kuko hari n'abanyamayaga urabyibuka, harabo. Namutumyeho nk'inshuti y'amayaga, abavandimwe agerageze, kandi nizere ko Ntazinda nawe aticaye, nawe yakabaye abimusaba amutumaho. Ariko niba byaragerageje, ushobora gusanga mbere hose yari yaragerageje bikanga, ariko nta muti wo kugira ngo
papa w'abana bawe madame papa w'abana bawe niba ari uguhanwa yarahanwe kuba amaze iminsi 10 n'ingahe ari iyo shereke batari kumwe ari nawe mutari kumwe akaba kwepa itangazamakuru mbere yaragihamagariraga nacyo ni igihano akaba agenda aboshya amaboko yambaye agapfukamunwa nta gripe kubera ko ari gushaka guhisha isura kuko burya agapfukamunwa gahisha umunwa n'amazuru mu maso akaba ari borinete buri urengeje ingofero nk'iyi bo byarangiye n'ikigaragaza visage yawe ibyo nabyo ni ibihano urambara agapfukamunwa nta covid urwaye ugira ngo ubwo wishimye igika cya nyuma kuri no ngingo icyakora iyo dosiye yarangije kuregerwa urukiko cyangwa gufatwaho icyemezo kwisubiraho ntibihita bihagarika isuzuma ry'urubanza cyangwa irangiza ryarwo umucamanza arabisuzuma akaba yabyemera cyangwa akabyanga akanasobanura impamvu abifasha uwo mwanzuro yego ibi ndabisobanura abanyamategeko bari hano ni benshi nabivuze muri benshi cyane rwose impamvu umucamanza iyo yamaze kwakira ikirego yajyawe n'ubushinjacyaha agatangira kukigiraho ibikorwa gutegura gusuzuma noneho wa wundi wagitanze akisubiraho ntabwo bihita biba automatique arabanza nawe akabyigaho kandi agatanga impamvu kubera iki ikirego cyageze ku mucamanza cyazanywe na parike kiba kiri mu nyungu za rubanda ibyo wa wundi wahohotewe yakabaye agira akabigumana iwabo muri civile iyo byageze mu rukiko bizanywe n'umushinjacyaha byahindutse inyungu za rubanda niyo mpamvu kwemera icyo wahohotewe avuze umucamanza agomba kugiho akabitangira n'impamvu kubera ko impamvu zishobora kuba zihe icyo kirego gishobora kuba kirimo andi masomo gishobora kuba kirimo ibyaha bishya gishobora kuba kirimo inyigisho yamaze kubibona rero agasanga ushobora kuzana n'akavuga ati oya byihorere tuzaruburanisha kandi umushinjacyaha bukora mu nyungu za rubanda avuga ati kireke kizaburanwe byararangiye ahangaha abantu benshi bakundaga kubaza ngo ese ngo ubushoreke n'icyaha ngo nta gihe bitabayeho bakavuga ngo nta mugabo utarya agakwavu k'ishyamba bakavuga ngo ibiki ibi umunyamategeko wa mbere na mbere wabimpayeho interpretation yambwiye ko lefe igikorwa ni kimwe ariko gishobora kuvamo icyaha cyangwa ikosa mu byumve nk'ikintu kiri civile cy'imbonezamubano icyaha mu cyumve nk'icy'inshinjabyaha ariko mu gikorwa kimwe ibyo byombi bishobora kubamo okay ubushoreke ubusambanyi imibonano mpuzabitsina n'uwo mutashakanye ibyo byose bishobora kuba icyaha cyangwa bikaba ikosa biba icyaha iyo uwabikorewe abihaye urukiko igikorwa ni kimwe ariko victime agiye akajya kuri ribu parike bikagera ku rukiko ubwo byabaye icyaha ariko uwabikorewe ashobora kubifata nka facts yo kuregera gatanya rero ibarirwa mu mboneza mu bantu rero umugore ntazina rero ntabwo yasabye gatanya yaregeye icyaha cy'ubushoreke ko yaciwe inyuma umunyamategeko wa mbere yambwiye ati ibi bibarwa mu byo bita yabanje gukoresha terime yitwa bisector bicharacter bicharacter bivuga kabiri cyangwa se bipolaire nabyo ni kibonekwa kigaragara mu ngeri ebyiri so nuvuga ngo ubikorewe ashobora kubyibara mu byaha nyir'ubwite agomba kuba yakwijyanira ikirego ntabwo ari bya byaha ubugenzacyaha n'ubushinjacyaha byizana muri dosiye
izo nzego ntabwo zizana muri izi gahunda. Ni nke za zindi batubwiye zo gutukwa, zo gutukana, zo koza soni oya. Ntabwo biba byakabaye public. Izi nzego ziza mu ikosa ryakorewe rubanda ryitwa icyaha. Ikosa ryitwa icyaha kubera ko ryaregewe. Iyo riregewe ubwo biba bibaye icyaha. Iyo rigumanye biguma ari mbonezamubano. Biba ari personal. Ariko ugiye kubirega gucyabaye icya rubanda. Nuko nyine. So rero donc nuvuga ngo iki rero mukuki donc okay kano nongere naho aho naringeze iki cyaha rero bavuze ko gihanishwa hagati y'amezi 3 na 6 niba nasomye neza ariko burumva ko nyine kiba kiri hagati ya mbonezamubano na shinjabyaha. Ubu kuri no saha umugore wa Ntazinda abishatse yahita gihindura icyaha kikavaho kikahinduka ikosa kikajya mu mbonezamubano agasaba gatanya ibihamya yari gutanga ibyuko Ntazinda yifotoranyije n'uriya mugore ibindi byose byabereye mu rugo akabitanga nk'ibimenyetso asaba gatanya. Ariko gatanya ni civile ni mbonezamubano ni ukwica amasezerano. Ariko babibwiye urukiko ubwo nyine hajemo gukora ibinyuranyije n'imyitwarire myiza hajemo. Noneho rero ingingo y'144 iri mu mutwe wa 6 w'ibyaha bikorerwa abantu badashoboye kwirwanaho. Abana afite ubumuga, abasaza bari mu zabukuru n'abandi. Ingingo y'144 guta umuntu ushinzwe udashoboye kwirwanaho. Guta umuntu ushinzwe we adashoboye kwirwanaho. Ingingo y'144 umuntu wese uta abantu bagaragara cyangwa utererana umuntu ashinzwe udashoboye kwirwanaho kubera imiterere ku mubiri cyangwa mu bwenge kimwe n'umuntu utuma undi amuta abakoze icyaha. Iyo abihamijwe n'urukiko ahanishwa igifungo kitari munsi y'umwaka ariko kitarengeje imyaka 2 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 100 ariko atarenze ibihumbi 200. Donc igifungo cy'umwaka hagati y'umwe n'ibiri n'ihazabu hagati y'ibihumbi 100 n'ibihumbi 200. Iyo umuntu udashoboye kwirwanaho yatawe ahantu hatagaragara agamije kumuhisha igihano kiba igifungo kitari munsi y'imyaka 3 ariko kitarenze imyaka 5 n'ihazabu y'amafaranga y'u Rwanda atari munsi y'ibihumbi 300 ariko atarenze ibihumbi 500. Ni ukuvuga ngo gutushinzwe wenda ni umukecuru imyaka 90 kamushyira ahantu atabasha kugaragara bese mu rwego rwo kumuhisha cyangwa umwana kajya kumuhisha kwa hiryo iyo guta cyangwa gutererana umuntu byatumye arwara bikomeye. Taye umwana w'imyaka 3 agaragaje ibimenyetso bya bwaki atakaza umwe mu myanya y'umubiri cyangwa amugara igihano kiba igifungo kitari munsi y'imyaka 7 mwabyumvise noneho ariko kitarenze imyaka 10. Urumva ukuntu bigenda bikomera. Iyo guta cyangwa gutererana umuntu byamuviriyemo urupfu igihano kiba igifungo cya burundu.